Nimuhindukire murebane, nimubamere amashyi n'impundu, ngabo baraberanye. Ngaho nimuhane ibiganza by'iburyo, ngira icyo mbabwira. Ribona akana ko mushisho, ndabinginze, aho umwe azajya akagaruka asanga mugenzi we ashyukiye kumuha icyo kiganza, maze agifata gikomeze rwose, buri wese abwira undi amagenzi. Ndababwiza ukuri, iyo ni impamba y'urugo rwanyu. Reka nsaba ababyeyi ba Berise mu cyubahiro mbagomba kandi mbinginge bankundire bahaguruke. Mu gihe bagihaguruka, nimubangundagariseho amasimu, tutaza kubabwira impamvu yabo. Imana umwana wanyu atewe ishema no kubashima. Muri ababyeyi b'intwari cyane, mwiziritse umukanda muvunika mukora, mwariye ibitumbwe agahiye murakamuhanga akunda kure, mwagenze urugendo rurerure ku isoko ry'imanga abagabo ngo akunda abeho. Icyo mutamuhaye ni uko mutari mugifite. Babyeyi, mwaramureze kandi mumutoza imico myiza. Ntashidikanya ku bupfura mwamutoje bwashimwe n'Imana n'abantu. Namwe nimwirebere babyeyi, ababyeyi ngaba, urungano nguru. Mvuga iki, ndeka iki, babyeyi, ko ibyo yabashimira ari byinshi cyane? Babyeyi beza, amashuri yarize kubera mwebwe. Mwamutoje gukunda Imana n'abantu, mwamutoje kubaha buri wese, ngo gusa uyu munsi ubukwe bwe arabashimira cyane, ngo gusa ngo mwamutumaga akagenda, none muramushyingiye aragiye. Imana yabahaye musaza yose ku mutima, ni ikimenyetso cy'urukundo abakunda. Avuga icyo areka iki, babyeyi, ko ibyo babashimira ari byinshi cyane? Urukundo mwamuhaye, ubupfura mwamutoje, urukundo bya kibyeyi, igihe cyose azabihoza ku mutima, ngo gusa umugore azamubwanukira, azamuhesha ishema mu rugo rwe. Imana izabimufashemo. Nimunite amashyi n'impundu, dushimire umugeni. Bageni beza, muzarwubake rukomeye, muziheshishemo imiryango yasobetse amaboko ku bwanyu. Imana izabibafashemo. Yari umusisiga bagasura basiganuza nijye nasobanura iby'akasongo yihwa cyangwa pidipine. Mugire umunsi. Akasongo yihwa. Na wirinde umwanda, wiyemeje kuzava mwari ubereye u Rwanda. Ndabizi kandi nzabibasha. Reka mbasangize igikorwa cy'uyu munsi. Reka rero mvuga kuri uyu munsi mwiza wuzuye ibyishimo, ushimishije buri wese. Uko turi aha, urabona ko twuje urugwiro kubw'ubukwe bwa Berise na Damuru. Ni koko ngo agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru. Ngo ibyo mvuga murabyumva, muri bakuru murareba. Ndabona ibyishimo by'abasazi byagera kuri Damuru bikaba ibindi bindi. Afite ukuntu aseka neza atasaniye, bitandukanye n'iby'aba bandi baza mukagira ngo niho hose bisikana. Afite ukuntu asokoza neza bitamutwaye amasaha, bitandukanye n'iby'aba bandi bazongora umusatsi. Ni umugabo wegetama ibitugu nk'uwasamye agatama, ahagarara nk'umugabo uhamye rwose. Uko niko ateye kandi ni byiza, akwiye amashyi n'impundu mwatore. Aherutse kuntangaza ati: "Nabonye Beritse, umutima unanirwa gutuza, ibitekerezo bimbana byinshi, ntegereje ko nabimubwira, nuko ndabisengera niko kumusanga." Nabonye chéri, nabonye. Kiri ku mutima wanjye. Imana yahaye ubwiza, urasobanutse kuruta bose. Uraza kubona senga nsaba Imana ushire igisubizo cy'isengesho ryanjye. Nkwemeye kuzakubera umuti w'umutima wawe. Si ibyo gusa kandi, nkwemeye no kuzakubera umutima w'urugo rwawe, nawe uzambere umuti umutima umutwe w'urugo rwacu. Nuko Adamu ariruhutsa, aramuhobera, umutima uratuje. Nuko babibwira ababyeyi, barabishima. Uyu munsi babitweretse twese. Nimubongere amashyi, ubu ni ubutwari. Nuko rero, bageni bacu beza, tubaragisha Imana ngo izabubakire, muzagire nyambere muri byose, muzatunge kandi mutunganirwe. Ibibazo ntibiza kuko turi mu isi, mujye mubikira Imana. Njye nk'umwana muto mbifurije amahirwe no kuzabona ijuru ushinze. Namwe bakuru, niba mubifurije nkanjye, nimunize amashyi, ubu ni ubutwari. Yari umusisiga. Bagasura basiganuza nasobanye by'akasongo yiwaye Irankunda. Umupfumbatizi. Hanyuma Irankunda iwacu, umutara w'izi iwacu agiye kubwira amazina y'izakowe, kandi kiratangaje kugira ngo umuririmbire Riderman n'abandi bakugagirire muhatera amafaranga. Umutara watunejeje mu bukwe bw'abana bacu, mureke kumupfumbatiza. Naba menshi, uyu muhungu wamushimye aramufasha, yamuhaye icupa n'iryo yari afite. Namwe mushwekeye amafaranga murayafite. Karibu, tubwire amazina y'izakowe, tubwire. Mvuge amahamba, nshikirize ku mazina y'inka. Dore ubwatsi buryohera inka ni ubwa nimugoroba, naho ubuzima ni ubw'amayira. Burya ucyama inka cyajyana nayo icyayi inyuma cyameka icyandi n'isuha ry'igikamba ntazakigabiraga kuduteteshe nkisa waba inyambo zakubangurira. Irakandagira ibiti bigaturika, amabuye agatutubika, igira amabere atunga abashumba mu ishyamba, bamwe n'abakazana baziganiye kugemura bambariye bambeshya ku ruramba ruzamara abashumba. Ndabarahira mwandagira nkabigerera mbeno hakanira riva akavuza impundu, umugenzi agatamba igare. Iyo ni rutete babangurira gikundi byaro rutare n'amagashiranga yibyarira amajyana zaje kunyura mu rutoki ng'ibitonyanga bitazitonya ingangura rugose ibigeni imbere umwiravugishe rukangore bikumurima cyahise ingango yaraye ishotse mukamasha umwami torerwa umwazimwe rwa muhirwa n'imbuga. Ese ni inka zamudinduka yifusha abanyabigo by'Imana yasiremye muzisima zisisekura ku mubiri inyange zano ziyabaza n'inyambo zaruka ribagira n'ingeri zidatungwa n'ingabo. Databuja rero nkumvishe mvuga amazina y'inka mugira ngo ndi inka muri zo. Nimunyemerere nishongore ku bari aha, mvuge n'amazina yanjye. Utyo. Ndi umukobwa w'intwari ku rugamba, nakuye mu mata nk'amavuta ngera muri n'ikinyambo kiriya inkuye yanjye simbigisha uko muyikoresha, ndabizi murabindusha. Databuja, urakoze databuja. Nkorere ku nkoni mpeshe n'umugisha nsubire. Ukore mu ruhanga. Databuja rero urabizi abatahira baba barikoreye imitavu mwamaye n'umukarane wo kurwaza. Cya gihungu nikigutwaza ariko ntikigutsinde mu ifamu ya data. Databuja rero urabona uyu muhungu, reba ukuntu areba nabi, twagera imbere akankubita ko nk'akabinya mwamaye mwari wirinde. Umwari we, vayo hano sha, dore nguriye yewe rata cyagutera umutego mu rwuri. Okay, ntacyo jya mba nave musisamu rwose, uyu mukobwa aranyemera.